ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye. Buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije, yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA. Ku mwaka abagera kuri 3.4 million bapfa bazize indwara ziterwa n'amazi yanduye. Ibi ni ibyagaragajwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS. Uyu muryango ugaragaza ko amazi yanduye yari yaza imbere mu guteza ibyorezo ndetse n'impfu mu isi. Usibye no ku buzima bwa muntu, amazi yanduye agira n'ingaruka zikomeye ku bidukikije. Amaze gukoreshwa haba mu nganda, amahoteli, ibitaro, mu ngo n'ahandi hatandukanye, aramenwa agashokera mu bishanga cyangwa mu migezi, andi akareka mu byobo rusange. Ibi bizana n'ingaruka zitandukanye zirimo kwandura kw'amazi yo mu migezi no mu biyaga, bityo bigatera kwangirika k'urusobe rw'ibinyabuzima biba mu mazi rufitiye umuntu runini mu buzima. Uretse ibi, amazi yakoreshejwe yangiza ibimera kuko abarimo ibinyabutabire bituruka ku miti yifashishwa mu mirimo itandukanye nk'isabune, kandi aho aretse hahinduka indiri y'udukoko duhindukira tugatera umuntu indwara zitandukanye. Ibibazo nk'ibi no mu Rwanda biragaragara. Ikigorema kivuga ko ibi bititondewe byagira ingaruka zikomeye ku buzima bw'igihugu n'abaturage muri rusange. Aya mazi aragenda akangiza y'imusozi, bityo bikagira ingaruka nini ku mazi yohererezwa abaturage mu mirimo myinshi ya buri munsi. Ikindi igikomeye y'aya mazi, cyane nk'ayo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro amanukana n'ibyo bita silts and sediments, aragenda agasiba n'imigezi yacu burya. Nyamara ibi byakwirindwa, siyansi igaragaza ko amazi yamaze gukoreshwa ashobora kunagurwa akaba yakoreshwa indi mirimo, ndetse n'imyanda yarimo iyi ishobora gukorwamo ifumbire yakwifashishwa mu buhinzi. Ibi nabyo bishobora kuzamura umusaruro w'ubuhinzi ryo pfundo ry'ubuzima bwa muntu. Mu Rwanda hashyizweho gahunda zitandukanye, izi zigamije kwirinda ingorane zituruka ku mazi yanduye. Ibigo byinshi haba inganda, hoteli, ibitaro bisabwa gushyiraho uburyo bwo gusukura amazi yakoreshejwe agakoreshwa indi mirimo. Hashyizweho n'amategeko agaragaza neza uburyo ibi bigomba gushyirwa mu bikorwa, ndetse iryo tegeko rigena n'ibihano kubirengaho. Henshi ubu bitabiriye iyi gahunda, ndetse ibi bimaze no gutanga umusaruro ugaragara ku babyitabiriye. Ibi ni nabyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Ni ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye, mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA, ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije mu Rwanda. Mbahaye ikaze. Amabwiriza nimero 01/09 yo kwa 15/09/2016 y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali yerekeye isuku mu mujyi wa Kigali, mu ngingo yayo ya 18 agaragaza ko buri mudugudu wubatswe cyangwa inyubako iyo ari yo yose yakira abantu barenze nibura 200 ku munsi bigomba gushyiraho uburyo buhamye bwo gutunganya amazi yanduye. Mu gihe ikigo RURA, iki gishinzwe gukurikirana imirimo imwe n'imwe ifite igihugu akamaro, yunganiye aya mabwiriza ishyiraho andi mabwiriza nimero 04/2016 yo kuwa 10/11/2016 agena uburyo bwo gushyiraho no gukoresha ibikorwa remezo byegerejwe abaturage bitunganya amazi yakoreshejwe. Aya agamije gushyiraho uburyo bwo kugenzura itegurwa, iyubakwa, imikoreshereze no gufata neza ibikorwa remezo byegerejwe abaturage bitunganya amazi yakoreshejwe, hagamijwe gutanga serivisi zinoze, nziza kandi zidahenze zijyanye no gutunganya ayo mazi mu Rwanda. Ibi byose ni ibikorwa bishyirwa mu ngiro mu rwego rwo kurengera ingaruka zashoboraga kugera ku buzima bwa muntu, ubw'igihugu n'ibidukikije muri rusange. Kubirengaho, ikigorema kivuga ko hashyizweho n'ibihano bigenwa n'itegeko ryo kubungabunga ibidukikije. Umuntu ku giti cye ushobora gufata amazi akayohereza mu giturage cyangwa se ahandi hantu mu butaka bw'umuntu cyangwa ubutaka bwa leta, ari umuntu ku giti cye acibwa 50,000 kandi ukanatunganya ibyo wangije. Iyo ari amahoteli, ari inganda, bacibwa amande y'ubutegetsi angana na 5,000,000. Hari igihe rero wanduza mu buryo bukomeye, ugasanga nk'inganda zirohereza amazi direct
mu yandi avuye mu nganda zazo cyangwa se ahantu hari proteje mu bishanga iki gihe birakakaye kuko igihano cyo kijya no muri penale ucibwa hagati ya miliyoni 100 na miliyoni 200 plus kongeraho igifungo hagati y'imyaka 7 n'imyaka 10 gusa ikigenderewe ikigorema kigaragaza ko atari uguhana ahubwo ubukangura mbaga nibwo bwibanze no gusobanura impamvu gahunda nk'izo ziba zarashyizweho iki kigo kigaragaza ko ibi biramutse bishyizwe mu bikorwa ibi bifitiye runini bidukikije n'iterambere rirambye ry'igihugu kigikomeye cyane nuko iyo tunaguye amazi imbaraga zitunganya amazi ahabwa abaturage ziba nkeye kuko ibiyavanwamo byanduza biba bitari byinshi ikindi nuko nk'umuturage ku giti cye iyo yanagushwa no kuyakoresha iyo yakoresheje rero buriya bigabanya ikiguzi wagomba guta kuri fakture ya WhatsApp mu buryo rusange uba urinze ecosystem niyo urimo nanjye niyo ndimo urinze usobe rw'ibinyabuzima rutari rumwe urinze inyamaswa dukeneye uburinze ubutaka bari kwangiza buzahingwamo kandi urimo woherezamo ibinyabutabire bya bibwangiza uburinze umuturarwanda uri hepfi yo ushobora kunywa amazi atemba atitaye aho avuye ubuzima bwe uburinze so harimo inyungu nyinshi iyi ni gahunda yitabiriwe n'inzego zitandukanye gereza ya Nyarugenge iherereye mu murenge wa Mageragere ni imwe muzafasha ya mbere amazi yakoreshwaga mu bwogero mu misarani mu gikoni n'ahandi yarabangamiye bikomeye abaturage baturiye iyo gereza umunuko no guteza indwara zitandukanye ziterwa n'umwanda w'ayo mazi zari mu bibangamiye cyane abo baturage gusa mu mwaka wa 2017 iyi gereza yatangije umushinga wo gushyiraho uburyo bwo gusukura ayo mazi agakoreshwa indi mirimo ndetse imyanda yayo igakorwamo ifumbire nayo yifashishwa mu mirima y'iyo gereza ni umushinga wakozwe mu rwego rwo kurengera ibidukikije kugabanya ingano y'amazi yakoreshwaga indi mirimo yashoboraga gukoreshwa iyo yandi yasukuwe ndetse no kongera ingano y'ifumbire bakoreshaga mu mirima yabo amazi yakoreshejwe muri gereza tugitangira kugerayo yatemberaga mu baturage agateza umwanda amasazi agatumuka akaza imihu myinshi ndetse ugasanga n'umutekano w'abaturage bahaturiye utameze neza igikorwa cya West Water Treatment rero kiratangira kirakora habonetsemo inyungu nyinshi nyuma y'uwo mushinga gukora y'amazi yabaye recycled yabaye treated dushobora kuba twayakoresha ubu ngubu mu gukora amasuku yandi ariko havamo n'ibindi ibisigazwa byavuye muri ya mazi bivamo bimeze neza ku buryo bishobora kujya mu mirima bikabifumbire ibyo biranakoreshwa mu by'ukuri ibi kandi babisangiza n'abaturage bahaturiye ibigo by'amashuri nabyo biri mu bizi imbere mu bihuriza hamwe abantu benshi ndetse bikanakoresha amazi menshi mu bwiherero bwabo hakanakenerwa n'amazi menshi mu bikorwa by'isuku bimwe mu bigo by'amashuri nabyiyi gahunda yo gusukura amazi yakoreshejwe akaba yakoreshwa ibindi ntibasigaye inyuma amazi ya hano naturuka mu akoreshwa muri toilette gukaraba intoki ndetse no mu kumanura imyanda aya mazi rero kugira ngo atangirize ibidukikije mu buryo yubatse bwa tekinoloji akusanirizwa ahantu hamwe noneho akabasha gutunganywa imyanda ifatika igashobora kuvamo noneho amazi nayo agatandukana amazi noneho akayungururwa agasubira muri environment mu bidukikije nta kibazo iyi ni inyungani zikomeye kuko n'abanyeshuri bo mizero y'ejo heza hahazaza y'igihugu baboneraho akamaro ko kunagura amazi yakoreshejwe akaba yabyazwa undi musaruro aho kuba ibyonyi kubidukikije n'ubuzima bwa muntu mu masomo twigisha hari amasomo ajyanye n'uburyo n'isuku n'isukura mu bijyanye no gutunganya imyanda barabyiga ndetse ahangaha uretse ubushakashatsi buhakorerwa n'abanyeshuri barahigira buriya
iyi systeme kuva ku ntangiriro kugera ku iherezo abanyeshuri bari kurikirana hari n'abandi bari kwandika ibitabo bahereye kuri iyi systeme iradufasha cyane sinaba hano gusa dufite aho muri kiste baje bafata amazi ya hano bayajyana muri laboratoire yabo nawo ntegereje amaraporo yabo kuko banatubwira ko aya mazi nta kibazo iyi gahunda leta y'u Rwanda yishyizemo imbaraga igezwe mu nzego zose z'igihugu amavuriro nayo ntiyasigaye inyuma ayayo imiti akoresha iba yuzuye ibinyabutabire byinshi bishobora kugira ingaruka zikomeye zitandukanye kuba nabo bafata iya mbere mu kwimakaza umuco wo gukoresha neza umutungo kamere w'amazi ndetse n'ayanduye akaba yanagurwa agakoreshwa indi mirimo ni umusanzu ukomeye ku buzima bw'igihugu abagituye n'ibidukikije muri rusange aya mazi akoreshwa hano mu bitaro abatandukanye hari amazi abantu baboze hari ayasutswe muri toilette hari ayogeshejwe ibikoresho bidasanzwe cyane cyane nk'ibyo muri laboratoire hari aba yaturutse mu mirimo itandukanye yakwanduza ndavuga nk'ahantu tubagira n'urugero hari haba harimo bivanze n'amaraso n'undi mwanda uturuka mu mubiri w'umuntu icyo gihe ibyo byose bifite inzira bicamo bitandukanye muri ko gusukura ayo mazi atandukanye ayo mazi nyine tuba tugira ngo arinde ibinyabuzima bindi bya biri hanze ndavuga ibyatsi abantu n'ibindi binyabuzima bindi bya biri hanze kongera gutunganya amazi yakoreshejwe ntibihenze inzobere muri byo zigaragaza ko ibi bishobora no gukorwa hifashishijwe ibikoresho karemano nk'amabuye n'ibimera akamaro ko kunagura amazi yakoreshejwe mu rwego rwo kurengera ibidukikije no mu bukungu ni ntagereranywa ukurikije ubuhamya bw'abagerageje imishinga yo kunagura amazi yakoreshejwe ibi bishingirwaho n'ikigorema kigaragaza ko buri wese ashobora kugira umusanzu ukomeye mu guhangana n'ingaruka zishobora guterwa n'amazi yanduye yamenwa habonetse hose ubuzima ntibushoboka nta mazi ahari kandi amazi iyo yanduje ntuyanagure ukayohereza mu yandi uba wica iyo shene yose y'amazi abantu bakeneye turakangurira abanyarwanda kubungabunga amazi babungabunga ingano no kuvuga quantité n'ubwiza na karite yayo niba ufite icyo wakoresheje amazi yabunga yanagure wongere uyakoreshe kugira ngo ingano yayo itaza kuba ikibazo mu buryo amazi akoresha mu rusange niba bikunaniye kuyakoresha yohereza imusozi cyangwa mu yandi ariko atajya kubangamira amazi abantu bakeneye hariya hasi aho wohereza amazi yawe so yaba umuntu ku giti cye yaba inganda yaba amahoteli yaba abacukura amabuye y'agaciro nibumve ko amazi ari ubuzima ibi wari ubizi se ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mazi UN Water rigaragaza ko mu isi 80% by'amazi yanduye asubira mu bidukikije adasukuye cyangwa ngo anagurwe ibi bigira ingaruka ikomeye ku buzima bw'abantu bagera kuri miliyari imwe n'ibice 8 banywa amazi y'isoko ayaba yahumanyijwe n'imyanda ituruka mu mazi aba yarakoreshejwe akamenwa adasukuwe cyangwa ngo anagurwe ni mu gihe raporo yashyizwe hanze muri 2008 n'ikinyamakuru kivuga ku buzima The Lancet cyagaragaje ko amazi mabi ndetse no kunywa amazi yanduye bitwara ubuzima bw'abantu kurenza intambara ibikorwa by'iterabwoba n'ibitwara ukirimbuzi byose ubishyize hamwe tugana ku musozo w'iki kiganiro nakwibutsa ko amazi yakoreshejwe ashobora kugira ingaruka mbi ku bidukikije igihe atanaguwe kuko aba yuzuyemo umwanda ukomoka ku binyabutabire kandi yangiza urusobe rw'ibinyabuzima biba mu migezi n'ibiyaga atembaga n'amaturutse imusozi aho tuyamena ni mu gihe aya mazi ashobora kunagurwa akongera agakoreshwa imirimo itandukanye irimo isuku ndetse no kuhira imyaka kandi ko bidasaba mikoro menshi n'umwanda uyakuwemo ushobora kubyara ifumbire yakoreshwa mu buhinzi bufatiye runini ubuzima bwa muntu ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije mu Rwanda reka tugisoreza naho ubutaha ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije yaba amazi umwuka duhumeka isanzure ubutaka ibishanga amashyamba urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo
ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA.